Umusore arigendera, umukobwa nawe aragenda. Umusore ababonye undi mukobwa, ati: "Ko ngukunze?" Umukobwa ati: "Ku yihe mpamvu?" Ati: "Numva waba umukazana wa mama, ukazaba mama w'abana banje." Umusore ati: "Si?" Umukobwa ati: "Si urakijijwe?" "Ego." Ati: "Ibyo nibyo ndi mbamo gusa." Ati: "Gukizwa? Gukizwa?" Ati: "Kuva ndi umwana nonsa amasereka, mama ari umukristo, anywa igaburo ryera, urumva nararyonse." Umukobwa ati: "Nta kindi nkubajije, icyo nicyo cyangombwa cy'ubuzima, kuba ufite Yesu, kuba ufite Yesu, kuba ufite Yesu. Niyo waba utaragira pasiporo, ufite Yesu." Abafite Yesu barahiriwe, kuko nta rubanza ruzabatsinda. Mukurikijeho amasaha ageze, turaba kuririmba, ariko twaririmba pu n'abari mu kabari ntibarataha. Mugire guca ibiganza, tugire guca. Murandambiwe sisi mwe mwantumiye. Abafite Yesu barahiriwe, kuko nta rubanza ruzabatsinda. Abafite Yesu barahiriwe, kuko nta rubanza ruzabatsinda. Abafite Yesu bafite amahirwe, kuko nta rubanza ruzabatsinda. Abagabo bafite Yesu, kuko nta rubanza ruzabatsinda. Umukobwa abwira umusore ati: "Ntiriwe nkubaza ibindi, kuba ufite Yesu, muzaze mufate irembo." Wa undi nawe ngo ari gushaka abafite amazu, abakubitanye n'umutipe wateretse ubwanwa, wiyambariye za deshire. Ati: "Biteze?" Ati: "Ni sawa." Ati: "Si wakwemera ko tuba inshuti?" Ati: "Ufite inzu?" Ati: "Njye mfite izo inzu eshatu." Aravuga ati: "Nta kibazo." Aramujyana, amugejejeyo amushyira muri imwe, babana ijoro rimwe, murindi aramutegereza ntiyamubona. Amubona nk'ejo ku manywa, ati: "Waraye?" Ati: "Mfite undi mugore." Ati: "Nturi mu nzu?" "Mfite undi, ahubwo mfite n'undi." "Ndetse nturi mu nzu?" Ndashaka kukubaza wa mukobwa, ushaka ufite inzu, ushaka ufite Yesu? Mushaka abafite iki? Ushaka ufite imodoka aje arayiraramo, urare mu nzu? Yesu ni byose, umufite ntacyo waba. Yesu we, Yesu ni byose, umufite ntacyo waba. Wabujijwe, wabujijwe kwiganyira, izere, izere gusobono, uzabona, uzabona urukundo kwarigo, kwarigo, yego, uzabona urukundo ayiwe kwarigo ruguwe. Ntutinye, ntutinye we gucogo, tahinduka, hinduka amashi. Yesu we, Yesu ni byose, hade masiko fasema. Yesu ni byose, Yesu ni byose, umufite ntacyo waba. Tera haleluya! Amen. Yesu ni byose. Wela lila posa vesa moda imanduma. Shimwa Mwami wanje, yambereye byose, yambereye. Abo Yesu yabereye byose, abo Yesu yabereye byose, abo Yesu yabereye byose. Nafashijwe pe. Yesu yambereye byose. Shh, hari akaririmbo k'abantu birahigi iwacu kavuga ngo aho ngeze kugeza ubu si uruhari rw'imiryango, aho ngeze kugeza ubu si uruhari rw'ababyeyi, aho ngeze kugeza ubu si uruhari rw'amashuri, aho ngeze kugeza ubu mbikesha Imana niyigira ikirema kandi ikagiko mubo yaremeye ndi uwa mbere. Uwo yaremeye ni Iyi Mana mubo yaremeye ndi uwa mbere. Uwo yaremeye ni uwa Mubo yaremeye ndi uwa mbere. Uwo yaremeye ni uwa Wewe mubo yaremeye uri uwa kangahe? Uwo yaremeye ni uwa Haleluya, mubo yaremeye ndi uwa mbere. Uwo yaremeye ni uwa mbere. Imana irakuremera bwaca nawe ukaremera abandi. Abo Imana yaremeye bagire guca yarandemeye we. Uzi uko mfashijwe ndabigenza gute? Abo Imana yaremeye muri hano. Mana we, abo Imana yaremeye. Mana yaturemeye imyambaro, Mana yaturemeye ibiryo, Mana yaturemeye ingo, Mana yaturemeye.